Twubashye Imana dusenge. Urakoze Uwiteka Imana yacu, Imana idukunda, Imana igira neza, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye uburyo wadukunze mu minsi yatambutse, waraturinze atari uko tugukiranukira cyangwa ari uko twitwara nk'uko ubishaka, ahubwo ari urukundo n'impuhwe n'imbabazi, ibyo nabyo bihimbazwe. Turi kwiga icyigisho gikomeye cyane cy'ubuhanuzi, kitwereka aho ibihe bigeze. Turatse imbaraga ya Mwuka Wera ngo ikomeze idusange, idusobanurire, iduhishurire ibyo tutumva, kugira ngo ubwo uzagaruka ntituzatungurwe n'ibihe, ahubwo tuzishimire. Uwiteka rero, dore turi abana batoya, ariko wowe uri mukuru, uratureberera Data, ukomeze utwereke ibyiza tubikurikize, ukomeze utwereke icyaha tugitsinde, kugira ngo nugaruka ntituzasanga tuzishimire. Buri umwe umwe wese aho ateraniye hirya no hino anihira ibizira bikorerwa muri we, umusange umwongerera imbaraga. Ngaho rero Data, natwe ntabwo tubitotesheje amagambo, kuko uri Imana yumva kandi igasubiza. Ukomeze ube mu ruhande rwacu, ukomeze utubere Imana natwe tukubere abantu. Ibyo byose tubyambaje mu izina rya Yesu Umukiza wacu, urakoze. Amen. Tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo umucyo uturuka mu buturo bwera. Icyigisho cy'uyu munsi ku isabato nimugoroba kizibanda mu Kuva igice cya 25 umurongo wa 8 n'uwa 9, igice cya 40 n'umurongo wa 40, Abaheburayo igice cya 8 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6, Abalewi igice cya 16 umurongo wa 21, wa 29 kugeza ku wa 34. Abalewi igice cya 23 umurongo wa 26 kugeza 32, Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 23 kugeza 28, Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 9 n'uwa 10, Matayo igice cya 25 umurongo wa 1 kugeza uwa 13, Ibyahishuwe igice cya 11 umurongo wa 19. Icyo kwibuka mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri, iryo abantu batabambye, ahubwo ryabambwe n'Umwami Imana. Biboneka mu Baheburayo igice cya 8 umurongo wa 1 n'uwa 2. Nyuma gato yo gucika intege gukomeye kwabaye ku wa 22 Ukwakira 1944, bamwe mu bigishwa ba William Miller basobanukiwe ko ubuhanuzi bw'iminsi 2300 butari bwerekeranye no kugaruka kwa Yesu, ahubwo ko bwari bwerekeranye n'umurimo wa Kristo wo mu buturo bwera bwo mu ijuru. Kwezwa k'ubuturo bwera bwo mu ijuru kwari ugusohora ko kwezwa k'ubuturo bwera bwo ku isi. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza n'uko kuri kw'ingenzi, soma aya magambo afitanye isano. Aboneka mu gitabo cya Daniyeli igice cya 7 ndetse n'igice cya 8. Daniyeli 7, Babuloni, Abamedi n'Abaperesi, Abagiriki, Abaroma, urubanza mu ijuru, kwezwa k'ubuturo bwera. Ayo ni amagambo amwe ari muri Daniyeli igice cya 8, andi akaba muri Daniyeli igice cya 7. Ibyo bice byombi byerekana imiterere nyakuri yo kwezwa k'ubuturo bwera. Urubanza kagenzuzi. Mu cyigisho cy'iki cyumweru tuzasobanukirwa n'umurimo Kristo adukorera mu ijuru. Ibyo bice byombi byerekana imiterere nyakuri yo kwezwa k'ubuturo bwera. Urubanza kagenzuzi. Mu cyigisho cy'iki cyumweru tuzasobanukirwa n'umurimo Kristo adukorera mu ijuru. Mu gihe wiga iki cyigisho cy'iki cyumweru, zirikana ko gishingiye mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, paje 22 kugeza 24 ndetse n'igice.